Ngo uje kuntuka irunga kuri umusore wavuye kuri TikTok. Hari ko hari abana bari munsi yawe bato, beza beza, bize amashuri aruta yawe. Wagipfuwe, umbabare kuba mbikubwiye. Hari abana bize amashuri, bafite Icyongereza n'Igifaransa. Upima ibiro 50, aheka machine gun ebyiri, arasa umwembe, akarasa umupfura, akarasa gisegeta, akarasa umuntu wese uje guhungabanya umutekano w'Abanyamurenge, baramurasa. Ngo kubera ko nazamutse ngo nashimiye Makenga, bwana Generale Makenga, umugabo uhagarariye abagabo, Bernard Byamungu uhagarariye abagabo mu bagabo, utamenasa abantu, utagendera ku bitekerezo by'abantu, utavuga ngo fyo fyo, Umukongomani wese ni Umukongomani. Narabashimye n'umutima wanjye wose. Uvuga ngo fanafungwe, bagende bafunge wowe uri gutukana kuri social media ibitutsi bidashinga bitabyita, ngo Fani yagiye kubigarasha, ngo ku bantu bajya kubigarasha, ngo bagiye gutuka, ngo ibigarasha bituka igihugu. Sister Twigwana, ntabwo ujya biri gusaba nani ngo bakuzamure kuri abo butugara. Ntabwo ujya biri gusaba ngo bakuzamure ngo uvuge. Icyiza ni uko wazamuka k'utwo tugara, ukatubwira ati: "Nyabuna muhindukire, mugaruke. Urwo Rwanda mutuka ntabwo ari umwanzi wanyu, umwanzi wanyu ni uyu." Izo platform muvuga ngo nazamutseho, nta Rwanda natutse, nta Munyamurenge natutse, nta Twigwanaho natutse. Namentioninze amazina y'abankoreye ibikorwa bibi. Kandi nongere mbabwire ngo bibe uyu munsi, bibe ejo, n'ubuvivi bwanjye buzankomokaho. Ntegereje ko abana bagira igifungo, nzakorana inama n'abana banjye, ni abana batoya nabo, mbabwira ngo buri wese afate ikaramu uzi kwandika yandike, muzasabire ubutabera mu Banyamurenge, mubabaze impamvu bankoreye bino bintu. Takataka idafite icyo yakoze, ngo Idubukazi, ngo nakagara, ngo kubera ko yagutse akavugira Fani. Idubukazi yarampamagaye, ndamubwira: "Idubukazi, turavukana, uvuka mu Masoro, nkavuka mu Kagogo." Uyu munsi wenda kubw'ibibazo bari kumugete, ndamubwira ati: "Hagarara ujye kuri kamera nkwiyereke." Niyo mpamvu mwamuzamutse ngo ni akagara. Urarusha Idubukazi? Nta nubwo wowe bakuzi. Mama mufupa aha bakujurata, ntabwo bakuzi nk'uko bazi Idubukazi. Akantu niba ari primature. We usibye ko natojwe ndi intore, hari ibyo bitankwiriye. Wowe dutanga iwacu, nta na support dutanga iwacu mu misozi miremire, mu mibabaro, ngo tuje ku ma live ngo gutuka Fani. Ako mw'abantu, niba mfite 13,000 binkurikirana, Mwagiye mukanyiyamira aba bantu, mukabambwirira ngo dusipoze tujye tuganira, abantu bajya banga ukuri. Buri gihe uzarebe, nutangira kubwiza umuntu ukuri azakwanga. Ibaze urazamutse ugiye iwanyu, Uritanze, usize abana. Buri wese azi abana b'umuntu ikintu bisobanura n'icyo bivuze. Bazamutse ngiye iwacu, ngiye gukora ibikorwa byiza, hari utugore twacanganyikiwe, twataye contrôle technique, tutagize n'ikibiriti cya support batanga iwacu, ngo bahagurutse baje kurwanya Fani, ngo reka dukore ikintu gituma Fani apfa. Ibaze, Irunga, wibaze uri umusore w'Umunyamurenge, uzi ibibazo iwacu barimo, nta kintu wakoze, nta nubwo wazamutse ngo ugende, ngo uje kuvuga ngo kuki batanyishe. By the way, ntabwo uri Imana yanjye. Hari umugore ujya ukubita nyina saa sita na nimugoroba, ariko wajya ufatanya ukamukuhuza n'ibikuta. Nyoko wamukoreye menace, wakutwaye amezi 9 mu nda, ngo ni njyewe Fani uri buze gutinya? Njyewe umbonye wamfata ukansoka icyuma cyo mu nda. Kandi rega hari ikintu mutaramenya: gutukana ntabwo ari ko kuvuga ngo ukunda ubwoko cyangwa ngo uri inshuti y'ubwoko. Ibikorwa bijya bivuga, amagambo ntajya avuga. Irunga, ni iki cyatumye udatabara? Uri ikimuga, uri ikimuga gituma udatabara. Ngo by the way, ngo muze ahangaha, ugeze ahangaho ariko ngewe mumbabarire, mumbwire, abantu baba i Burayi, mumbabarire, ndababajije: abantu bageze i Burayi, kuki bagerayo bakagira ngo bageze mu ijuru, bakibagirwa ibintu bigomba kuranga iwabo n'ibibazo iwabo bafite? Insengero zirazengurutse isi yose, zirirwa zibyina ibisirimbo, mwananiwe gutabara. Niki gituma mudatabara? Nk'aka kagore no guhagarara agasusumire bitewe n'ibyaha gafite, gafite umuryango wuzuye inzu, nta n'umwe ukeneye gutabara. Sinkuvuga mu izina kuko uri fake, nta nubwo wowe uri Twirwaneho, kuko iyo uza kuba uri Twirwaneho ntabwo ugomba guhaguruka ngo uze kuntuka. Uranzi, uzi ibyo nakoze, nta soni. Kandi we ntiwigeze undusha gutukana, ntabwo wigeze undusha gutukana. Narahagurutse ntuka Bangoma, ntuka abandi, ariko iyo nza kumenya ko Bangoma bari bashyigikiye ibintu bizima, sinari kubatinyuka. Nanabimubwiye, nambwiye ati: "Ngoma, please, mbabarira kubw'ibikorwa nagukoreye n'ibitutsi nagututse." Urumva, njyewe ikintu cyose gishobora gutuma Twirwaneho na M23 bafatikanya, bakarwana, bagafata igihugu cyangwa bagafata aho bene wacu bari, bene wacu ntibongere kwicwa, ndi kumwe nabo. Abari kuvuga ngo Fani ngo yatutse ubwoko, ubuhe bwoko natutse? Ariko mujya mubwira ngo mujya mubwira injiji cyangwa mubwira abasazi batazi ukuri. Abantu bose bazi social media, buri muntu wese n'uruhinja ruragenda rugatega ugutwi gutya rukumva. Wowe wampunzi we, wahunze igihugu cyawe, yego nanjye sinkirimo. Wowe urinda kujya guhamagara RIB ngo nize ifunge Fani, iramfunga kuko nakoze iki? Yaba naringize amahirwe iyo RIB ikampamagara, nkamagenda ngakuramo amahuzu. Kuko RIB igira n'abagore bafite intelligence special, nkabiyereka n'ibindi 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 ntashatse kuvugira kuri social media. Aka kagore karaturubuye, abantu baraza muri commentaire bakakabesha ngo eee. Haguruka ubwire bene wanyu ngo nibahaguruke bave mu bisirimba, batabare, bajye iwabo, bajye kurwana uburenganzira bwabo. Niba wowe uri umugore udashoboye gufata iyo machine gun, gira ikindi gikorwa cyiza ukora iwanyu kitarimo ibitutsi. Ugire igikorwa ukora ugomba gukora, ukagishyigikira, ukakijya inyuma.